Ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse no mu biganiro bya benshi, usanga kenshi zigizwe n'impaka z'urudacya, benshi benda gufatana mu mashati bibaza bati: "Ese ni iyihe korari ikunzwe kandi ikaba ikomeye aha iwacu mu gihugu cy'u Rwanda?" Nanjye nti hari korari zikunzwe ku buryo indirimbo zazo usanga zitagira imipaka yo kumvwa n'abantu benshi batandukanye, batitaye ku madini y'izi korari, yaba abayisilamu, abapagani, abakirisito. Buri umwe wese usanga abyina kandi akaba azi indirimbo z'aya makorari, bitewe n'uburyo aya makorari yarangije kuba ikimenya bose nk'umuravumba mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi niyo mpamvu naguteguriye urutonde rw'amakorari akomeye kandi akunzwe cyane aha iwacu mu gihugu cy'u Rwanda. Ni urutonde rwateguranwe ubushakashatsi ndetse n'ubushishozi bwimbitse, tutibagiwe n'ibitekerezo twagiye duhabwa na benshi batandukanye, cyane cyane ab'impuguke mu bijyanye n'amakorari aha iwacu mu gihugu cy'u Rwanda. Ese korari y'idini ryawe iza ku mwanya wa kangahe? Ziriya korari se tubona zitwika ziraza ku mwanya wa kangahe? Ibyo byose nabiteguriye buri umwe wese uri bwicare maze akareba iki kiganiro kugeza ku musozo. Njye ndi Rambo na Jacques, iyo ni Sura TV One, umurongo mugari w'ibyegeranyo mugezwaho. Nyabuneka, niba aribwo bwa mbere wari wisanze kuri uyu muyoboro, urasabwa ko wakanda subscribe. Ku mwanya wa 10 turasanga Korari Inkuru Nziza. Ni korari ikora umurimo w'ivugabutumwa mu itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi. Ni korari ikurikirwa n'uruhumbagiza ku mbuga nkoranyambaga, cyane ko yigaruriwe ndetse ikaba ikurikirwa n'abarenga 126,000 ku muyoboro wa YouTube. Ni korari yasohoye indirimbo nyinshi zitandukanye zagiye zikundwa, ariko cyane cyane indirimbo izwi nka "Tuzamuye Icyubahiro" yarebwe n'abarenga miliyoni 6 bose ku muyoboro wa YouTube. Ku mwanya wa 9 turasanga Holy Nation Choir. Ni korari ikorera mu mujyi wa Kigali ku Kicukiro, ikaba korari yahanzwe mu mwaka w'1998. Kuri uyu munsi ikaba ikurikirwa ndetse yarigaruriye abarenga 161,000 ku mbuga nkoranyambaga zayo, by'umwihariko ku rubuga rwa YouTube. Ku mwanya wa 8 turasanga Korari Christus. Ni korari ikorera i Remera mu mujyi wa Kigali kandi ikaba korari ya Katolike. Ni korari ikurikirwa n'abarenga 144,000 ku muyoboro wa YouTube. Mu ndirimbo zayo zakunzwe harimo nk'iyitwa "Mama Shenge" yakurikiwe n'abarenga miliyoni 6 zose ku muyoboro wa YouTube. Ku mwanya wa 7 turasanga Korari Siloam Choir. Ni korari y'Abadeperi ikorera umurimo w'ivugabutumwa mu mujyi wa Kigali. Ni korari ikurikirwa na benshi ndetse yigaruriye benshi ku muyoboro wa YouTube, ikaba ikurikirwa n'abarenga 172,000. Ifite indirimbo nyinshi zagiye zikundwa, harimo nk'indirimbo yitwa "Warandondoye" yarebwe n'abarenga miliyoni 6 zose ku muyoboro wa YouTube. Ku mwanya wa 6 turasanga True Happiness Choir. Ni korari ikurikirwa n'abarenga 241,000 ku muyoboro wa YouTube. Mu ndirimbo zayo zakunzwe turasanga indirimbo yitwa "Nzamutegereza" yarebwe n'abarenga miliyoni 5 zose, ndetse n'indi yakunzwe cyane yitwa "Nibande". Ni korari yigaruriye benshi cyane cyane, yaba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitaramo bigiye bitandukanye ikora. Mwanya wa 5 turasanga Korari Inyenyeri z'Ijuru. Ni korari ikorera umurimo w'ivugabutumwa mu itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi, ikaba ikomoka ku itorero rya Mahembe mu ntara y'Iburengerazuba. Ni korari yigaruwe na benshi ndetse itangira gukurura igikundiro, yaba mu Banyarwanda ndetse n'abanyamahanga, cyane ko bigaragara ku muyoboro wayo wa YouTube, aho ikurikirwa n'abarenga 263,000 ku rubuga rwa YouTube. Ni korari itumirwa mu bitaramo byinshi bigiye bitandukanye, ndetse ikaba korari ikunzwe na benshi, yaba mu rubyiruko ndetse n'abasheshe akanguhe. Indirimbo yayo yarebwe cyane ni indirimbo yitwa "Ibihombo" yarebwe n'abarenga miliyoni 7 zose ku muyoboro wa YouTube. Ku mwanya wa 4 turasanga Korali Healing Worship Team. Ni korali ikora umurimo w'ivugabutumwa mu mujyi wa Kigali, ikaba ikurikirwa n'abarenga 258,000 ku muyoboro wa YouTube. Ifite indirimbo nyinshi zagiye zikundwa,. Harimwo nka "Atatimiza" yarebwe n'abarenga miliyoni 3, ndetse n'icyo wavuze yarebwe n'abarenga miliyoni 3 nayo ku muyoboro wa YouTube. Ku mwanya wa gatatu turasanga Chorale de Kigali, ikaba korali y'Abakatolike, ikaba kandi korali iherereye mu Mujyi wa Kigali. Nk'uko izina ryayo ribigaragaza, ni korali ikurikirwa n'abarenga 346,000 ku muyoboro wa YouTube. Ifite indirimbo nyinshi zitandukanye zagiye zikundwa, harimo nk'Indabo za Mariya yarebwe n'abarenga miliyoni 6 zose ku muyoboro wa YouTube. Ku mwanya wa kabiri, ariko nanone nyabuneka ubaye ugeze utarakanda subscribe, ubyumve neza, waba uri ikigwari. Munkundire, niba warangije gukanda subscribe, tumanukane ku rutonde rwacu rw'amakorali akunzwe mu rw'imisozi igihumbi. Ku mwanya wa kabiri turasanga Korali Jehovah Jireh. Ni korali ikurikirwa n'abarenga 390,000 ku muyoboro wa YouTube. Ni korali yasohoye indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye kandi zikundwa ku ruhando mpuzamahanga, ndetse cyane cyane zikundwa n'Abanyarwanda. Ni korali ifite indirimbo yitwa "Imana Ikwiye Amashimwe" yakurikiwe ku rubuga rwa YouTube n'abarenga miliyoni 5. Ahangaha tugeze, benshi mutangira mwankomera amashyi kandi mugaha icyubahiro Korali Ambassadors Christ Choir, ikora umurimo w'ivugabutumwa ku itorero rya Remera mu Mujyi wa Kigali. Ni korali ikora umurimo w'ivugabutumwa mu itorero ry'Abadivantisiti Umunsi wa Karindwi, ariko kandi ikaba korali yigaruriye amarangamutima ya benshi, cyane ko benshi badasiba kuvuga ko iyi ari korali y'igihugu, ariko siko biri. Ni korali yagiye ikuba izindi mu gukurikirwa na benshi, cyane ko nta muhanzi ndetse ari abantu bakeya bayikurikira ku muyoboro wa YouTube. Ni korali ikurikirwa n'abarenga 1,640,000, bose bakaba bayikurikira ku muyoboro wa YouTube. Korali Ambassadors Christ Choir ifite indirimbo nyinshi zagiye zikundwa na benshi ndetse zikigarura amarangamutima ya benshi, cyane ko hari indirimbo ifite zagiye zigira views miliyoni 54 zose ku muyoboro wa YouTube. Aha tugeze, nshakana nababwira ni mugire impagarike n'ubugingo, amahoro n'amafaranga bijejete kuri mwese. Nge na Rambo na Jacques, nkaba umugaragu w'ibyegeranyo mugezwaho. Nyaboneka, niba wifuza kwinjira mu murongo mugari w'ibyegeranyo kandi ukinjira mu muryango w'abiyemeje kubatwa n'ubumenyi, usabwa kuba wakanda subscribe, akaba aricyo gitambo cyonyine wakoresha ngo wiyandikishe kandi ngo winjire mu biyemeje kubatwa n'ubumenyi. Kuba kandi subscribe, mbifurije umunsi mwiza, mugire impagarike n'ubugingo, amahoro n'amafaranga bijejete kuri mwese. Cawu cawu.